nakubitaga papa ngavuga ukuntu nari nzi ko ninshaka umugabo akavuga nzajya musekura bahita avuga n'ubundi twari tuyizi ubwo se iyo ntavuga nari kubibwirwa n'iki buriya uzarebe muri izi nsengero zacu niyo mpamvu njya mbabwira ngo wikwita ku itorero cyane ita ku bugingo cyane kuko itorero ntaho ritandukaniye n'isoko nako oya reka mvuge ngo idini aya madini yacu ntahatandukaniye n'isoko aho bitandukaniye nuko perezida w'isoko na pasiteri bafite titre zitandukanye aya madini yacu nasanze ntahatandukaniye n'intara n'umurenge dutuyemo bitandukaniye ku matitre kuko umwe ari apotre undi ari revera pasiter undi akaba ari executive cyangwa se ari meya ariko ubundi nasanze politike ari zimwe ni zimwe uyu munsi Serene urumwa DPR kuba nicaranye na Eliane kumuhe TV nisakirirego kuko ndi makiyana mbari ipantaro ndasutse ngira gute kandi we idini ryawe ntiribyemera hari abantu benshi bajya bambwira ngo iyo uri muvuga ngo ntabwo wakora divorce ngo ubuse ntihari abakozi b'Imana benshi bakoze divorce ubwirwa n'iki ko ari abakozi b'Imana se bakunzi ba televiziyo impuwe turabashuhuje muri inshuti zacu ni Serene Ntarina nziza inshuti yanyu ibakunda muzi yuko mba ndi kumwe namwe igihe kinini cyane kandi iyi televiziyo impuwe yaziye mu gihe kugira ngo ibafashe ibashe kujyana namwe ibashe kugira icyo yabagezaho cyane cyane dukora ubuvugizi ndetse tubasha kuba twajya dukorana namwe ibintu bitandukanye tukababwira inkuru zitandukanye tugamije kwigisha gukora ubuvugizi n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo turakurarika nawe rero kugira ngo uzajye utange umusanzu wawe uze wigishe abanyarwanda wigishe igihugu twifuza kuzagira umumaro muri ririmbye umwe wararengiye ngo mbese ngo nopfa uzasiga iki imusozi natwe turagira ngo tuzasige byibura ikintu kimwe imusozi tuzaba twarakoze byibura at least tugerageje tugire ikintu dusiga uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa njyewe n'ubwa mbere nicaranye nawe muri studio kuri micro ariko nkunda kumubona muri social media murabona ko ntangira guseka ntari naratangira no kuganira nawe kuko ahora aseka n'abantu benshi cyane iyo bamutuka bavuga ngo ako gatwenge kawe gahoraho wisekesha mugabo ko ari mu buryajya ntabwo mbizi niba ari uburyajya nk'uko abantu mukunda kubivuga ariko reka twibwire murakoze cyane audience yo kuri Impuhwe TV si ubwa mbere bambonye kuko nigeze gukora ikindi kiganiro nubwo ndatutakoranye nawe ariko nigeze kugaragara kuri kamera z'impuhwe amazina rero ni Evangeliste niyo nagira Eliane cyangwa Mama Mignone abenshi bazi kuri Mama Mignone agatwenge kanjye rero ko n'umwihariko njye nkunda kwibwira abantu ngo ni indangamuntu yanjye mu kanya hano twari turi ku kiriyo abantu bose nicyo bambonagamo kubera ko abari bahara benshi ari n'ababyeyi turerera ku kigo kimwe batangajwe no kubona ukuntu no ku kiriyo ndimo ndaseka bari banzi nyine nisekera mu buzima busanzwe ariko nagiye kuva ku kiriyo n'ababyeyi babuze umwana batakibabaye kuko ngiye guseka bimporamo ibyishimo bimporamo ngiye ukibi ngerageza kukiganjisha icyiza ya rero nta buryarya burimo iyaza kuba ari uburyarya burya ntago byaramba oya ntago ikinyoma kijya gihabwa intebe kabiri niko ubwo no buryarya bwituriye muri wowe ubundi bakunda kuvuga ngo abantu babaye muri Tanzania ngo ni indyarya wabaye muri Tanzania yego ya ndabibona gusa bakunda ko ari abantu bitonda udashobora kubona yarakaye ahora aseka kandi udashobora kumenya icyo atekereza yaba ariyo mpamvu meze impamvu rero reka mbivuge gutya ntabwo ari abantu bavuye muri Tanzania gusa niko nubwo babivuga ariko bavuga ngo abakongomani umukongomani nguye kwanze ahita kubwira mu kanya nibyo nkanjye bakunda kunyita umukongomani kuko ibintu byanjye biba bigororotse niba ari ukukubwira ndakubwira niba gukunze ndagukunze niba ari ibyo abantu rero bavuye Tanzania ikintu ahubwo gihe mbaziho cy'umwimerere bakunda ukuri kandi ikindi bagira keya
batanga kea nyinshi ukuntu twe twitereye kirazira kubona umuntu ababaye kirazira kubona umuntu ahangayitse njya ntanga ingero z'ukuntu iwacu abantu bajyaga batambuka tugihunguka twashyikiye ku rusumo noneho abantu baba bagiye nka za Tanzania cyangwa baje Kigali bavuye Tanzania bagera ku muhanda baburi imodoka zigenda zigiyo bajya nyine mu rugendo bari bagiyemo bagatabarangira ngo kwa ndere yango niho abashyitsi barara kubera iki twe ntabwo dukunda kubona umuntu ahangayitse ntabwo dukunda kubona umuntu ababaye warabyaraga ku musozi w'iwacu warabyaraga bitavuga ngo kwa ndere niho bakamera ababyeyi ubwo iyo jagi iwacu bakayiguha ukwezi kose rwose nzi ko iwacu byibuze buri kwezi habaga hari ijyaga icumi za buri mu gitondo zikamirwa abantu kandi batishyura iwacu sinigeze mbona bagurisha amata iwacu sinigeze mbona bagurisha ibiryo iwacu sinigeze mbona bagurisha twari tuzi ko bacuruza imyenda bacuruza inzoga inzoga yaracuruzwaga iwacu ariko amata ntiyacuruzwaga rero twebwe ukuntu tubayeho tuzi ko igihe cyose tugomba guhora tunezerewe twishimye ikindi wacu niyo haba hari ibintu bikomeye cyane rwose ugaseka twebwe iwacu habaga hari ikiriyo mukababara ku munsi wa mbere wo gushyingura ariko ubundi mu kiriyo ni igitaramo abasore bakivuga bakivuga imyato abakobwa bakaririmba cyane rwose ubona bavuga ande ho barabijya bakanko bakagira rwose ho udo imva niyi isafuriya ya mbere bari inyama kubera iyihe mpamvu kuba baraburya byicaroho umunyarwanda we yaciye umugani mwiza cyane ngo umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo so niba ushaka gusobanura amagambo banza ujugunye amaganya kure kandi na bibiliya irabivuga ntabwo umutima usobetse amaganya wasohora isengesho rizima ngo banza ujugunye amaganya yawe kure none se niba bibiliya imbwira ngo niba ubabaye ririmba waririmba se nyine ufunze shinyo umunwa n'amazuru ose warire koko harije hari ikintu kimwe nubatse muri nge tuba ngo nta mahoro yuzuye wabonera muri iyi si nta mahoro yuzuye wabona muri iyi si kwa Yesu ni ho gusa hasende tumeretse hanyuma rero ndashaka kuganira nawe ubu twagira ngo bumve impamvu duhora twishimye umutima uzatuza nuba wamaze kumva ko amahoro ya mbere uzayabonera mu ijuru n'umucyo uzakubera mwinshi iyo burya wamaze kumva ko Yesu ari we mahoro ijambo ry'Imana ari ryo biryo bigutunga ntubabazwa nuko waburaye ahubwo wishimishwa nuko Yesu uri muri wowe araguhagije maze n'imyaka igera kuri okay hari ikiganiro wakoze hano ku Impuhwe TV naragikurikiranye wagiranye na mugenzi wanjye witwa Clément Bagemahe mufata ikiganiro ku buhamya bwawe urabutanga sindi bubusubiremo ntabwo nshaka dusubira ku buhamya bwawe nge ndakwibariza ibibazo by'amatsiko bishobora kuba byafasha n'abandi bantu ntabwo ngira ngo wongere utonda wenda n'abandi bifuje kumbaza ariko batambura ya n'abandi batakubonye abakeneye ubwo buhamya turaza gushyira iyo link yabwo muri iki kiganiro kugira ngo nabwo mwongere mu burebe abatazi Eliane mube mwamumenya hanyuma rero mama Eliane evangeliste Eliane cyangwa se ni pasteur Eliane amatiti iyo mugeze kuri titre rero nge biransetsa uri apotre uri pasteur uri evangeliste uri igiki genda umuvuga butumwa uri umuvuga butumwa bwiza byiza cyane ubwo ndumva duhuje impano rwose Imana ishimwe none rero imaze imyaka ngiye nkubona umbabarire tuganire nyine ubu ngiye nkunda kubaha abantu bose ikintu cya mbere nge nari nzi ko Eliane ari umuntu w'umunyagasuzuguro nk'uko mu Rwanda babivuga w'imbambike iri hariya ntanabasha no kuvugisha ntungurwa no kuguhamagara numva mvugishije neza ngo pastor biracanga none se ko mbona comment bashyiraho batukeriyane bagira gute ukabona n'umugore w'ishitani wowe ubundi
uri muntu bwoko ki ubonako ndakumenya ngo musobanukirwe neza nkurikije ubwo mubona muri media nkabona ibyo uri kuvuga ukuno ntacyo tinya nta kugira gute imaze iminsi mbona rwose wahagurutse uvuga abantu masharirene ukabataka ukavuga uko ubitekereza ukavuga sinzi n'abandi hari n'ikindi gihe nigeze mbona uvuga uti gihe divorce urahagarara rwose utaba kuyikora nakwiyahura ukavuga ibintu bikomeye kandi ukabyafirima ubundi wowe wibona ute karakteri yawe ubona ni iyihe imeze gute mere no kukubaza wenda groupe sange yawe ni iyihe noneho na karakteri yawe uyitubwire wenda mbashe gusobanukirwa uburyo kiwitwara na biriya bintu bya social media. Eliane na nagiriwe amahirwe yo kuvuka mvuka ndi imfura par accident kuko imfura yarapfuye mbi imfura par accident njyamvuga ngo iyo ntabi imfura bazanire kugira umuntu wari kujya ncecekesha cyane. Noneho mu mivukire yanjye mvuka ndi open kuva mu bwana bwanjye niba na depression y'ibibiliya nkayitereka kandi wowe utashagaga kwiva iyo uje ukabaza ngo ese iyi bibiliya ninde wayimuye mpita nkubwira ngo ni jyewe nuko niba namenye telefone yawe ntabwo nzi kuvuga ngo noneho nimbivuga baranyica oya papa iwe yajyaga ataha agasangana na cinko ni nazibitse namubona turutse arangahita ndyama mu muryango nkubika amaso ngatambwa papa y'inkoni ngizi ngatambwa papa y'inkoni ngiziriya byagenze gute se ngahita mvuga ikosa nakoze hari n'inshuro nyinshi nababarirwaga kubera by'ubwanjye nihannye rero Eliane ntabwo nzi gupfundikiranwa shika kuyivuga oya ikereka icyo ntazi nicyo ntavuga icyakora none abanyarwanda ko ngo vuga uziga nkaburi utinyutse ukavuga ngo mama sharirene uba wumva ntabwo ufite njyewe ntabwo bamba mfite ikibi ikibi nuko namubeshyera ikibi nuko namukomeretsa ikibi nuko namutuka cyangwa safi madiba nabo yes ikibi nuko namutuka cyangwa ikibi nuko namwambika ibara ariko burya ugahimba ariko kuvuga umuntu nta kibi umuvugaho ahubwo uvuga wenda umwereka inzira yari gucamo agakora icyiza ntabwo ari ikibazo pastor ahubwo ikibabaje kimwe kiri no mu bintu nshaka sinzi niba ntabwo nari nzi ko iki kibazo uri bukimbaza ariko numva hari ahantu nateguye isomo ryo kuvugisha ukuri sinzi niba narizanye ufite n'isomo ryo kuvugisha ukuri yego isomo ryitwa kuvugisha ukuri kuko nanjye mu bintu bimuzanyica ni ukuvugisha ukuri abantu bashaka ngo tuvuge amanyanga ngo uvuge usiga n'umwana w'umunyarwanda nibyo nashaka kukubaza ariko nabera inyuma n'umwana w'umunyarwanda kuko abantu barashaka bera inyuma nyine barashaka kuba beza inyuma twisige twimakiye twambare neza twere inyuma ariko imbere tuboze ariko se Eliane icyo kintu tugaruka kuri icyo kintu koko na karakteri yawe no gutambira groupe sange yawe groupe sange yanjye ndi A-positive A-positive wabo ntacyo na wanagira muri bo wenda hasi ndi A-positive ntacyo bose ubwo nzayishakisha nyirebe hanyuma tujye muri icyo kintu cyavuga usiga ubundi usanga urabizi ko nanjye nkunda kuba muri social media kandi nkavugisha ukuri haba mu rusengero haba ahantu hose mba numva niyo umuntu ambeshyeye cyangwa akavuga ikindi kintu natinya kuba najya kuri social media nkagaragaza ukuri kw'ikintu cyose uko kimeze kandi kosa mwumva ko naryemera kuki abanyarwanda bashaka gukunda kuvuga ngo kugusiga waba uvuze wenda ikintu umuntu akuvuga ngo waharabitse nge bakunda kuvuga ngo wenda nk'iyo mvuze nko kuri ADEPR bati ndayiharabitse nawe waba uvuze nko ku muntu ati yaharabitse safi madiba niba ari safi madiba cyangwa se avuze mamashe uko abona abantu barakwambashye ngo jya uceceka uvuge usiga wowe ubibona uti ibyo bintu byavuga usiga ni iki ndabisanga muri bibiliya ngo turasoma mu itangiriro ibice byaho bitatu tumanuke turaza nushaka icyo gice cyose bo bazi kukisomera twe turasoma agace gatoya ibice bitatu ndahera ku murongo waho wa munani imana iha n'inzoka adamu na eva bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri iyo ngobyi mu mafu ya ni munsi wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti uri he arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha
tugarukira tuvugishije ukuri hano harimo ukuri azicyahawe yakoze ariko Imana iramubaje kandi iyo nta hantu hamwihishwa izukuri kurutuko twebwe tukuzi imubaje ngurihe atangira kubesha ngo yumvishe imirindi y'Uwiteka ngo atinyishwe nuko yambaye ubusa Imana niyo yarisanzwe imusanga yambaye ubusa yari yihishe ubusa se cyangwa yari yihishe ko ahubwo yacumuye Ese ubundi uyu mwenda wambaye Imana ntiwunyuzamo ikakureba imbere uretse no mu mwenda no mu magufwa inyuzamo ikareba no mu musokoro ntabwo rero uyu munsi impamvu bavuga ngo vuguziga ari uko ari abanyakuri bashaka duhisha amabi yabo mbese uyu munsi abantu baracyari muri za karakteri za Adamu na Eva ntabwo barashaka ko ikibi bakoze kijya hanze nge rero nkunda ko ikibi nakoze kijya hanze ngo gihishe nge simbikunda niba tuvuge ngo ngo hari umuntu agize gutya nkanjye hari igihe nshinga idini bakarifunga hari ukuntu nagize intege nkeya none ndavuga nicuje inzoga ibyo bintu sininya kubyatura yuko nashyize inzoga muri supermarket yanjye ariko hakabundi we ashaka kubisasira yakoze yaguhemukiye yakuriganyije we Liane none usibye nawe kubyivugira ngo byatu nashaka ko nabandi babiri nashaka ko ahubwo na Serena avuga cyakibi yakoze niyo mpamvu rero bibiliya yibabwira ngo nzagukina kumubyimba igihe cyo watinyaga kikugezeho kisaba kikugezeho kuko Imana yirabizi ko bakora mabi kandi bagashaka kuyapfundikira mu kinyarwanda bitwa babarenga yabo bashaka kurenga yabo ibyabo bibi babihishe baze bavuga ibya Serena bibi ariko nuvuga ibyabo barakwataka urumva ari naho njya nkunda guhangana n'abantu iyo barebye ubuhamya bwanjye nkavuga ukuntu nanyweye urumogi nkavuga ukuntu nakinnye karate nkavuga ukuntu nakubitaga papa navuga ukuntu nari nzi ko ninshaka umugabo akavuga nzajya musekura bahita avuga n'ubundi twari tuyizi ubwo se iyo ntabivuga ntari kubibwirwa n'iki bwari kubibwirwa n'icyo ntabivuga ariko ngiye ndabivuga uzi impamvu mbivuga se hari akaririmbo twajyaga turirimba nakundaga no gukabyina cyane ngikizwa ngaho wankuye aho wankuye mana we aho wankuye nzi no kwibyina gatega amaboko ngataraka nkabyina icyacumi cy'amataye kubera iki aho yankuye hari habi cyane yankuye rode bari kwa Makiri ingejeje ibwami kwa Dawidi ndabuzwe n'iki kuyivuga ngo umunsi wankuye Hamana nzagushima none se uzayishima uri muhisha cya kibi wavuyemo niba uzi ko wakize koko sere niba koko warigeze urwara igisebe ku kaguru kikaba umufunzo kikaba cyarakize kuki ufite isoni zo kubivuga ahubwo ubwo nuko kigihari niyo mpamvu utakivuga udashaka n'abandi ko bakivuga bwa busembwa bwa uhisha buracyari mu mutima cyane buracyari niba urashaka abantu ko wakize cyangwa se uri kwigira mwiza nese kuki usanga umubare munini w'abanyarwanda cyane cyane abadamu bashaka kwigaragaza neza bashaka kwigira beza badashaka kugaragaza weakness zabo ahubwo ugashaka kugaragaza iz'abantu nyine niba barenga yabo bati byabo bitima itemeri bakajya gupfundikira iby'abandi none se reka mubaze ikibazo ni wabashije ute gukira gutinyuka ukavuga ibikomere byawe no kugoroka mu zo gatoya ariko tubwire make wabashijwe n'iki wabibashije gute ni wa Undeliane wivukiye nge navutse ndi open icyo ni kimwe nakikubwiye kuko nge ntaranakizwa ntabanga ry'ikibi nagiraga ikibi rwose kukibika byarananiye kimwe nkuko kugistoka mu mutima wanjye byarananiye Serena mpemukira twicaye aha wagera hara watsitara nka bari gukwegura mbere kuko nta stock y'ikibi ngira mu mutima wanjye ahubwo ikintu kijya kimbabaza kimwe uzi ko umuntu wangiriye neza uwe rwose sinshobora kubyibagirwa ineza yangiriye ariko umuntu wangiriye nabi dushobora guhura ukeneye service pe kandi nta wundi muntu uribona yiguhe uretse Liane ntugire ngo yuje nkubona muri ya sura y'ikibi wankoreye mba mbona ntakuzi uri mushyashya uzi uri mushyashya imbere yanjye nkabanza nkaguha service akenshi iyo maze kuguha service washakaga niko ntangira kwibaza ariko uyu muntu wundi tuziranye ngatangira gatekereza ngahita nibuka ni runaka ugeze kunkorera bya bindi
nabona ugize isoni ngahita nkubwira namakuru se nimeza nshandi dorukana cyaje nako byarangiye neza aho muri ano gice ngahita nkukura mu isoni kuko nabibonaga ku isoni zakwishe ibyo bintu rero byambashishije kuba open kurenzaho noneho kuva no mu bwana bwanje n'impamvu twahanganaga na data nuko giye ntabashaga kubika ibibi yakoraga nje najyaga mu muryango nkahaguruka nkabivuga ngatabaza nkamurwanya nivuye inyuma numva kuba umuntu w'umugabo ufite abagore bangahe abana bangahe n'umuyobozi abaturage bose baramutinya abagore be baramubona bagakangarana papa yageraga kwiyemagara cyangwa kugira ngo mumenye ko aje mwese ariko jyewe ntabwo namutinyaga kuko nabaganze ku impamvu dukanze gutyo no kujya niba ari muka data niba ari mama yabagagira ngo musigane yongera mukubite ngo rero jyewe nahitaga ngo mandi hafi heze udutwe gutyo urebe icyaje gukora zatumye rero abantu b'imfura nkatwe usanga bene rimwe twabirwanye wananye ndimfura rero ntabwo nigeze mbasha kugira kuba cross cyangwa se ngo mfungiranwe bibe byanatuma ngira za depression ibiki nabayeho mvuga navaga iwacu nagera i Kigali nkabwira nyogokuru ibyo papa akora byose mama kazi wabo papa yamukubise ikijisho cyaturumbutseho kimeze gutya yahagera amaze se biransi wabaye iki ejo nari ndimo gukamisha inyana intero mugeri ntiwavuze ko ari papa guti kwikofe bivuze hari n'umunsi igeza kumukubita aramusunika ava mu nzu hejo agenda gwa mu rugo rw'inka akubita ari naryenyo ku ngorofani ngorofani twakukishaga aiko bitahiri inyori racika noneho aje Kigali baramubanyina anzanye nje ku ishuri baramubaza se iryo ryinyo ryabaye iki ni inyana yankubise nk'umugeri nari kundi mama inyana zakugoreweho inyana murarwana ko ari papa uko kubita buri munsi ntaga ari papa wagusunitse amaze kugukubita abana b'abakera bakundaga abagabo kandi barakubaha no uyu munsi noneho icyo kintu icyo kintu ugasanga buri gihe papa arakimpora kuko ntabicecetse nkabivuga nkamubwira uzareke kubikorera ko mbivuga wabashije se gutinya kudireka nta naho tugire ku kintu kuri social media ku kintu cyitwa social media nivuga butumwa waratinyutse pe mbona uratinyutse mbona ugeze ku rwego rurenze buriya nanjye ko baragutuka kabiruka bireka kuko ngiye mfite experience oya nawe wigeze kunsomera nge wari uri muri Amerika ndi muri Amerika narasomeye naragusomeye ariko nanjye nabaye umwana mwiza sinagusubizaga kuri social media nahitaga nci inyuma warurimba sinzi umuntu mwari muhanga icyo gihe niba arende niba ari Mutesi ntabwo Pastor Mutesi Mutesi usanga ni iki ukabona nyine hari ukuntu umwataka cyane ugakubita utababarira none navuga nti basi biga bajyaho gakeye hanyuma ndagira ngo nkubaze gatoya mama Eliane kuri social media nigeze ngira ikibazo natangiye muri ibintu byivuga butuma muri social media muri 2017 ariko biza harimo ibintu by'akaturumbuye muri ADP kandi nanjye nari mbigira muri noneho kuno urabona iyo uri muri social media ntabwo uvangura inkuru nyine iyo hashize ADPR urazivuga hazizazayo ni wacu kazikora ukazandika hazizazayo ukazandika yewe zose nizo muri karitsiye noneho rero agakunda kuba wanyishe za ADPR nanjye nzijyamo noneho ndijandika nzandika ngira ikibazo bakavuga bati ntabwo wagombye kuvuga kuri ADPR kandi uri umukristo wayo bashaka no kunca nyine nza gusohoka nyine n'ibindi birebire n'ubuhamya burebure so noneho mbika ibinyamakuru byanjye na YouTube icyo gihe turayifungura ndayiparika n'ikinyamakuru ibiganza by'impuhwe ndakiparika hanyuma mwibaza ngo njye nagize intege nkeya ndabireka nza kongera kubibyutsa ejo bundi mvuga nari kubona nzatinya abantu kugeza ryari n'ubundi naje kubona ko nabireka niho handi n'ubundi ibibazo ntibishira ntabwo byampaye ngo amahoro ngo nuko nagize ahubwo nabonye impano yanjye yo kuba navugira muri public nayibitse noneho navuga ni kama mbayambaye bampagarika bagira gute bazakora ibyo bashaka none njye narakwitegereje ewa turakubwira Eliane turakwambara turavuga tuti wa mugore we wagishega wakiwe wahe urakomeza ntiwacika intege ahubwo nkajya mbona urashyiramo umurego mwinshi cyane ku kinyamakuru kimwe ukajya ku kindi ukajya ku kindi ndibaza ibanga ryawe ryo kugira ngo persiste muri social media we gucika intege ryavuye hehe
Nagiye muri social media amazi imyaka 5 ndu muvuga butumwa usengeye. Nasengewe kuvuga butumwa 2012. Ndibuka kucyo giye nasengewe mpetse uruhinja rw'amezi 3. Kuko niho natangiye noneho no kujya no mu mahanga nahe hose. Mwitorero nabonagamo intambara. Buri yuzarebe muri zinsengero zacu. Nima mvunja mbabwira ngo wikwita kwitorero cyane itaka ubugingo cyane. Kuko itorero ntaho ritandukaniye n'isoko. Nako oya reka mvuge ngo idini. Aya madini yacu ntaho atandukaniye n'isoko. Aho bitandukaniye nuko president w'isoko na pasteur bafite titre zitandukanye. Aya madini yacu nasanze ntaho atandukaniye n'intara n'umurenge dutuyemo. Bitandukaniye ku matitre kuko umwe ari apotre undi ari reverend pasteur undi akaba ari executive cyangwa se ari mayor cyangwa governor niho bitandukaniye ho nyine ariko ubundi nasanze politique ari zimwe ni zimwe je rero nahisemo kwibanda kuri uyu mugabo bibiliya hanyuma ndanyije nibanda no kwiyerekwa rindimo kurusha kwibanda ku mahame cyane y'idini uyu munsi Serene urumwa DPR kunicaranye na Eliane kumuhe TV nisakirirego kuko ndi makiyana mbari panaro ndasutse ngira gute kandi we idini ryo ntiribyemera icyo gero nugira limite ku idini uza ntabwo icyo gihe ntuzanahahira mu iduka ryanje icyo gihe ntuzantumira mu bukwe bwawe icyo gihe ntago umwana wawe azaza kwiga mu kigo cy'abasilamu hari ibintu uzabuboshyeho uzaba uri imbata y'idini kurusha kuba imbata ya Bibiliya ya Kristo. Je rero nkimara guhamagarwa nagende utujagari tuba turi mu rusengero. Ngaho runaka yaje kukuvuga kwa pasteur, ngaho runaka yaje kukubwira ibyo bakuvuze ngaho biri no mu bintu urambwiye ngo nahanganye na Mutesi. Ntago nge nahanganye na Mutesi ahubwo nahanganye na caractérise. Caractérise nizo nahanganye nazo naho umuntu wese buri umuntu ntacyo muba mpfa. Rero ntabwo nge nahanganaga nawe, nahanganye na caractère. Uyu munsi rero nizo ntambara uri muhura nazo nawe. Abantu bakora ikintu runaka barangiza bagashaka kwihisha inyuma ya Bibiliya. Yego. Bakabwiriza kandi bakabwiriza ariko bikinze Bibiliya mu maso. Ubumva kumva ijwi ariko ntabone ibikorwa. Ibikorwa. Ariko buri munsi mpora mbabwira ngo izakoze isoni zo ndyarya. Nzakoze isoni zo ndyarya. Ziyoberanya mwitorero kuririmba ziraririmba no gusenga bagasenga sibyo ntibabura gusenga ntibabura kuririmba ariko Serene nuzura umunyakuri bazakwataka banakurushijwe noneho hano hanze muri audience tugira ntabwo tugira abakristo tugira abafana kandi abafana bo icyo bafana ifite imbaraga itsinda cyane ibitangaza sibyo noneho bagashaka niba Serene nyine dore aka kanya reka nivugire Serene turi kumwe Serene uri umunyamabi uri umwicanyi uri umusambanyi uri umujuru ibiki byose ariko igeze imbere ya kamera bifata byo Jori gentille marayika bikira Maria Eliane ndu umunyakuri utinyuka no kugaragaza wese kwa ya côté febre yawe wowe côté febre yawe urayihisha ukaza witwikira Bibiliya ubabwirira inyuma y'irido je rero naza ngakubita hasi wibaza ko nge nzagira abafana benshi nk'abawe ahubwo nzagira abakristo bake ariko bakurikira inzira y'umusaraba rero byamfashije kuba kuri social media bimfasha kudatinya social media kuko nzi kukuri kuri muri jewe kuzatsinda nta kinyoma kiri ibanga ryawe n'ukuri ijana ku ijana ubwo guti ni icyo mvuze kuri Safi Madiba n'ukuri mfite ibimenyetso icyo mvuze kuri Mutesi ni kuri icyo mvuze kuri Kristo n'ukuri icyo mvuze kuri Mama Serene ubuze simvuze ko wantutse uri muri Amerika hari warubize se ko wantutse nibyo nabwo ariko nanaciye inbox wowe ndakuvugisha warure mukabya ariko nageze nda kudefanda nage barankoka mhm nara kudefanze ndavuga rero Eliane ndavuga defanze suko wari umufana
ahubwo nuko nawe wari uhagaze mukuri nageze aho ndavuga nti Eliane ibyo avuga nukuri none batanya kuvuga ngo byuceceka wamufana we wa Eliane cyane uyu munsi wenda nuko harimo namazina yabo tushyizeho audio ba amazina yabo yagaragaramo kandi si byiza naguhama audio y'abantu bari hanze bamaze igihe bansaba imbabazi Mama Eliane ndakwinginze mbabarira narakwangaga naragutukaga nige runaka kuri social media nahoraga ariko kugeze umunsi nsigaye ndyama nkabura amahoro naryama nkakubona imbere yanjye naba ndi mu kazi nkakumva ati kuburyo nsigaye numva narabuze amahoro kubera wowe nkamubwira nta humura ntabwo jewe ndi mu ntambara y'umwuka kuko mfite umugaba uyu munsi jambo nabwirije wenda ryo reka ndisome nabwirije ku ijambo rivuga ngo wikwirwanirira diri mureze kiyeri wikwirwanirira umugaba wacu ni Kristo kandi azahora turwanirira iteka ryose diri muri sorry Zakaria diri muri Zakaria ibice 14 ku murongo wa 3 kugera ku wa 4 ngo maze uwiteka azahurura arwane nayo mahanga nkuko yajyaga arwana mu ntambara amahanga bavuga nayahe nayanga yatwatatse naye mahanga yatatse Serena kuko Serena avuze ukuri baramwatatse baramuhagurukiye barimo baramutera amabuye yewe na cano yewe barashaka kwifungwa yewe barakujyana mu nkiko yewe barakwangisha isi yose ariko kwisiza kwanga ni nakwiza kugarukira ku murongo wa 4 ngo uwo munsi azashinga ibirenge bye ku musozi wa Elayono werekeye i Yerusalemu ibirasirazuba uwo musozi wa Elayono uzasadukamo kabiri uhereye iburasirazuba kageza ugeze iburengerazuba uzacikamo igikombe kinini cyane igice cy'umusozi kimwe kizashinguka kijye ikasikazi ikindi kizajya ikusi hasi rero nasobanuye iryo jambo iri jambo ryanjemo ninjoro ryamye nsinziriye numva umusozi wa Elayono nzamo ndakanguka ngira ngo narotaga Elayono irakomeza mpita njya muri Kinyarwanda Bible mpita nshyiramo ijambo Elayono iri jambo ritariza pastor uyu munsi hari amahanga menshi aguhagurukiye Eliane hari amahanga menshi amuhagurukiye audience wowe uri muture bahari amahanga menshi aguhagurukiye swati barakuziza ko wanze kwifatanya nabo mu manyanga swati barakuziza ko wateye imbere kubarusha swati barakuziza ko utavuga utarakagabo k'indari kwa kajya kugushinja ibinyoma cyangwa bakumanipire kugira ngo baguci intege wa mwuka wari arukurimo nawe ucike intege Jewe hari ijambo twajyaga tuvuga tukira abana ngo kugendera mu kigare. Nasabye mwuka wera ngo azandinde kugendera mu kigare. Kuko iyo ugendera mu kigare iyo bahindukije kamera uhindukirana nayo. Bayigarura hano ugahindukirana nayo. Bavuga ngo abatinganye ugashyigikira abatinganye. Bavuga divorce ugahita ujya gushyigikira divorce. Bavuga Kristo ugahita ujya kuvuga na Kristo. Bavuga kwicana ugahita ujya kuvugira abicanye. Ntabwo rero Eliane ari uko nteye. Icyo gihe uba urakazuyazi. Hari abantu benshi bajya bambwira ngo iyo uri muvuga ngo ntabwo wakora divorce ngo ubuse ntihari abakozi b'Imana benshi bakoze divorce ubwirwa n'iki kwari abakozi b'Imana se ubwirwa n'iki kwari bo ushobora kuyikora itaguturutseho hari rero ikintu kimwe nemera uravuze tushobora kuyikora itaguturutseho divorce ikorwa n'umuntu ku giti cye ntabwo ikorwa n'abantu babiri ariko ni babiri mu mayisinyera ikibazo kimwe ngengira cyane mu vandi divorce turaza kugira ikindi kiganiro reka dukomeze kuri iki gice cy'ikirangi reka mubaze ikindi kibazo hanyuma mbaze ikibazo kimwe utwara ute ubucuruzi nivuga butumwa urabona ivuga butumwa ubucuruzi ni ibintu bigoye cyane umucuruzi nkunda kugukurikira nkabona ko uri umucuruzi kandi ni byiza nanjye ndi umucuruzi nabonye gucuruza bitoroshye hazamo ibihombo hazamo amanyanga abantu bakakuriganya abateka mutwe wumvishije nawe tutaratangira ikiganiro wampamagaraga ngo araza ngo anyereke ama business ni benshi n'abapasitori bamwe bati business muza online biriya byo sinzi nanabyikiriza kubera abateka mutwe n'ubu hari abapasitori benshi biwanyu muri ADPR twashwanye kuko nanze kujya muri business zabo online ibyo rero n'abantu njyewe sasa Nanubwo ntibyumva kuko kubera ubutekamutwe bankoreye muri business bakandya amafaranga ntiwanambwira ngo business bizanyiza ku munsi umwe ngo gukundije iyo kivuze mpita nanagukupa ahubwo na telefone numva nta broker none wowe utwara ute ivugabutumwa social media ubucuruzi utwara ute
byombi ukabijyana zahagarara ku munara wanje maze ndindire numva icyambwira si ukuvuga yuko ntari ku isi ndahari ndetse no muri business yanjye nkunze guhura n'intambara cyane buriya byanze bikunze iyo uhagaze hari benshi babifuza kugusunika ukagwa hari n'abashaka kugutega agasonga bugari kandi wari kure kwicara mu ntebe nk'iyi yikaraga ariko bakumva wakwicara hehe kuri songa bugari bakaza bigize intama biyambitse uruhu rw'intama kandi ari amasega aryana rero nanjye nagiye mpura nabo benshi cyane akaza kansaba ati ese wampaye business yawe tugakorana ese wampaye makazi hari n'umuntu umwe wanambabaje cyane we kuko nari muzi nk'umukristo ari mu bantu bandeze mu gakiza araza nsaba akazi kubuma najya ariko ibyo yankoreye byarankomerekeje nshaka no kumushyira ku karubanda nawe ariko nibuka ko atari cyo nkwiriye niba tugera mu kazi nkabanza nkavuga ijambo ry'Imana aho twicaye mu kazi agapoze gato tubonye nkababwiriza nkahora mbabwira kwihangana no kugira gute ntago byari kure ko nagira gute namushyira ku karubanda nk'umuvugabutumwa azwi nk'umukozi w'Imana bajye rero babinkora si tuko nka business yanjye yo ushobora kunyiba ugakira nanjye ngakira ntacyo bitwaye niba akagatisi ngiye nkakagura akagatisi ntikari burenze ibihumbi bitatu wenda n'utu tudantere turiho n'iki n'umutayero uri bukadode ndakarangiza gahagaze nk'amafaranga ibihumbi umunani wenda nkubwira ni rero uzakagurisha 15 ku kiranguzo uzagatangira 10 si nkubwiye kiranguzo na detaye nubishaka ukakaranguza 10 ukanyandikira kiranguzo ko ari 10 sindi buburane kuko wanyandikiye ikiranguzo nyine ntabwo wagashyize muri detaye wakanditse mu kiranguzo ubwo rwo nguncururije arariye nanjye ndariye icyo gihe icyo ndeba kantite iyo sanze bacuruje nka 5 mba numva koko baranguye noneho iyo hari gihe rero bankunga nkabivumbura wa mukozi mbivumbuyeho iyo umubwije ukuri ararakara abanyarwanda bangu kuri mu buzima bwabo bangu kuri bashaka ubaryarya ubwo rubabeshya inshuti z'umusaraba ntabwo ndi kuri iyo list niba ushaka kungira inshuti uzaza uzi ko nuko ariko sanzari kubwira nu deplace ibyo utagomba kudeplace nzabikubwira rwose fata ikaramu ucishemo umurongo kuri list wari waragize inshuti zawe umucuruzi nanjye ndamucuruza hari ahantu nanone kuri ushobora gusanga ugukoresheje uri guhombe inyungu runaka urumva none se sibyo nkanjye ubwo urugero nkahagarara aho nageze nyine kuri ahantu natwaye umwana ahantu nabeshya nkavuga ngo nabeshye nuko Serene wampa amafaranga yawe ngo njye kukugurira ikintu nkaza nkakubwira ngo nakiguze 5000 kandi nakiguze 2000 aho ndakubeshye ariko noneho ndakubwiye nti uranyishyura cyangwa se ndashyiraho komisiyo yanjye business giye bikino nahoye nacyo sibyo umuntu arambwiye ati wowe amafaranga tujye tuyacisha ku ruhande kugira ngo wenda ni abayobozi bafite power yo kuba basesa kontra yabo n'ibintu byambayeho ngiye muri ADP barambwira bati bamwe bakajya baca ku ruhande urumva ntibakubwira gutya openeri baca ku ruhande bati ayo mafaranga nyamara ushatse wayanyuza ahangaha kandi nutabikora urabona ingaruka vuba ejo bundi sibyo ubone ingaruka barabimbwira bati kandi ugiye kuba umwana kuko mba umwana ngo ndimo kuri none ubu sindi kurirayo kwareka bavuga nti ndi kwishyura ndi kurwana n'amadeni kuko kontra yanjye bayisheshe kuko nihaye kuba umunyakuri nkavuga none wowe ntihari igihe uzagira ahantu wagendera muri uko kuri ngo uri umuvugabutumwa ukagukoraho ikinyoma gihabwa intebe rimwe ariko ntigihabwa intebe kabiri sibyo icya mbere cyo jyewe niba ndi muri business mfite tarifu zanjye nashyizeho mfite umurongo ntarengwa ntajya munsi Serene ushobora kuza ukambwira uti rero jyewe Elia wenda reka tuvuge uyu munsi business ndimo nkora cyane ndimo ndi mu nganda zirimo kudoda udupfukamunwa uraje urambwira uti Elia ndashaka kudupfukamunwa nguhangiye kuguha isoko ry'udupfukamunwa 100,000 wenda muri ibyo 100,000 jyewe urampera wenda reka tuvuge ko ari akamake gaciriritse urampera 300 ariko muri kuri fagitire uzankorera kuko nanjye ba bosi hari komisiyo nabafasheho jyewe isoko nabaciye 400 jyewe uzankora fagitire ya 400 ibyo ni ibintu ugiye tugirana amasezerano tukanabyandika
Jewe tubigirana amasezerano mukabyanika ku buryo ejo nibivuka kuvukira mama nyanga uzasanga nje nta kibazo mfite akagusinyira nyina rwose jewe nguhere 300 ariko kuri fasitira nje nta cyahamba nkoze ndacuruje nje ndacuruje ikibi nikiherero ikibi niki renza waje ikibi niki agapfuka munwe ubundi kagura 500 uwe yagiye munsi ya 500 yafatiye 400 ubwo ba boss nabo wenda bazacuruza kuri 500 Dire is diru. Nga dirinze. Ikibi nuko wavuga ngo urari mpa irya soko kuko mise mbona na address y'abashoboja mise nchinyima ndakugambanira. Ibyo nakagambane. Yego. Ndakugambaniye irya soko. Ariko kuba umuntu yaza akavuga ati giye urandengereza waya amafaranga. Eh. Ariko nawe akaba bizi neza ko ariyo ya presence. Babyanditse. Eh. Ariko ngo ndagushigikira Eh. Wako ntanyanga ririmo. Ntanyanga ririmo kuko ya presence. Bacuruzi bagenzi bacu neskariye muri business abameskariye ntabwo tugiye kubabwira ngo kubera ko ngo tugomba kuba abanyakuri ngo umuntu naza kuvuga tuvuge wenda niba ufite business wenda isoko rihagaze miliyoni 10 umuntu akavuga ati wenda iri soko rero ubwo ari miliyoni 10 wowe yawe naya hanyuma nange ngiye kugenda wenda ayange naye nibaza ko ngaho ntacyo aho ntanyanga ririmo ni ibintu mwumvise neskariye kuko buri ya business yubatse muri eskariye ukoze business na wakoze business kandi nzi n'inyo icyo ntago kwakigereranya na wa muntu uze ngo ukore inyanga noneho ahubwo ucishe ku ruhande amafaranga wagomba kwishyura noneho aze mu bundi buryo aze mu bundi buryo ibyo byo ni inyanga ariko niba ari bintu mwumvikanye ho ngaho ati urakora iki hanyuma yakora iki icyo gihe n'umuko nanjye ya 300 mpaye yakagapfuka munwa ndibuze gukuraho wenda senkani nishyure imashini indi senkani nishyure itisi indi senkani nanjye ndaya detaya nkagira nsigarana n'umuko nawe uri bugire ayo sigarana amaho nta manyanga arimo ahubwo hari indi business nabonye rero mu bacuruzi nkaza Pastor Sere urabona ko afite atelier doda nawe ukabucuruza ibikoresho by'ubudozi noneho hari ahantu ngiye kwiyakira amafaranga hari umuntu ngiye kwikinira umutwe ngiye kwikinira iki none wowe uzankora pro forma mukuri bagiye kunkora pro forma hanyuma nze nyuguhe uhabwa amafaranga wowe ngo numara kuyamuzayansubiza yose hanyuma wowe nguhe subiza ngahe aya naye iyo yo ayo namanyanga ntabwo bize urugero uyu munsi itoro ry'iwacu giye nkunda kwivugira iwacu kugira ngo ndagire nkomeretse itoro rya zayo nirimpaye isoko ryo kuzana amabibiliya yego hanyuma nzi ko wowe wenda ukora muri bibliotheque cyangwa se ukora muri imprimerie sinzi harya muri imprimerie ba imprimerie ama bible ndaje ndakubwiye rero ngiye gufata isoko iwacu ariko kubera ko hani wanyu mugurisha muhenze siko wowe murankorera pro forma muyimpe wowe nka kontabure niba mara gushyiraho ya mafaranga uzayansubiza aha hanyuma bakishura ya bibli ya library itoro ryacu rikishura hara ya library noneho library kayansubiza nkagira komisiyo wowe nguherezamo narangiza nkaje icyo gihe hajemo ubwesikoro n'ubwesikoro kubera ko wa wundi utanze pro forma ejo niba mukorera audit amafaranga already yaciye kuri konti kandi asigarana imisoro neko oyiyo ni soro sigara hasigara komisiyo yiwe ababaye bwenge buki ubonana okay reka wende kuko tuno naratubonye ahantu ubwo na manyanga wende yandi ariko kuba umuntu yavuga ati noneho rero ngiye kuko nari kuri faid hano ngo gisoko ngende ukora isoko aho bagomba kubara gasigara na TVA ye TVA agasigara na TVA imisoro ya leta kugira ngo ataziba leta cyane ashobaza kuri audit cyangwa n'ikindi akavuga ati okay barakwishyura ariko te umva rero ukuntu babigenza umva ukuntu babigenza bahita bakora ibara wivuga ngo amafaranga yarayobye iyo ni amanyanga akomeye cyane amafaranga yarayobye bagahita bayakura kuri ya konte baka wa wundi wa mukomisiyoneri agahabwamo komisiyo ye andi yose agasubira mu kiganza cya wa wundi wayayobeje yanyuzayo agahita ajya gushaka muri mu bamaminyi za bibiri akazizana aho niho ayo namanyanga ikindi cyakabiri Serene andi manyanga akunze kuba mu bucuruzi Serene unsize mu iduka ryawe ibyo ncuruza hari nabandi babicuruza hafi aho ndagucururije maze gucuruza nkuye hi inyungu ndirutse nkurangura ibindi ndaje nshyizemo bacuruza ibyo ngarawe ayo nayo namanyanga ukabigurisha ugahita urangura ibintu ukazugapakiramo ukabirangura kuri make shobuja yaza agasanga ntabwo muheruka gukora abakiriya barabuze
rero muri business uburyo ushobora kubamo uzaba muri business kandi unakiranuke kuko iyo tugiye muri bira dusanga Yosefu yari umukozi Aburahamu yarakoraga Yobu yarakoraga nta muntu numwe muri bibira tuzasanga watunzwe no kubwiriza gusa bose bari bafite akazi kabatunze kuko sere ushaka kwicara no ku muhe TV ukazabwiriza amezi abiri nta n'amadorari 200 baragwa cyane none se uzareka kurya uzahagarika ivuga butumwa uzarihagarika ukora ibindi rero birashoka ko wakora rya vuga butumwa ukora niki na business ucurujeze bibiliya ntiwabwiriza ucurujeze telefone ntiwabwiriza ubusizi impapuro nandikaho sizo mba naguze none se ucurujeze impapuro hari cyaha bakoze erega nago business ari ugushinga akabari gusa hari business nyinshi twakora umuntu ucurujeze recorder se so umucuruzi ucurujeze microphone na camera so umucuruzi izi ntebe se nibi byapa hari imirimo myinshi abakristo twakora ariko tukayikiranukamo tukunga noneho ijambo nubakiraho cyane riravuga ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yawe none si zaha umugisha imirimo y'amaboko yawe utakoze kuki zitavuze ngo nzaha umugisha imirimo y'akanwa kawe imirimo y'akanwa kawe akanwa ntigakora karavuga akanwa ntigakora umugisha imirimo y'amaboko ntagari yakanwa akanwa karavuga ntigakora Imana yaravuze ngo vuga ariko nakoshe Imana umugisha iki kigali ndakunda siroga nakunda siroga y'igihugu cyacu kora ndebe irutavuga numve yego urumva niba bibiri imbwira ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yawe kandi ukabunavuga nuko ibyo bintu ko ari bibiri bigomba kuzuzanya siroga y'igihugu cyacu kirimo kinatera imbere mu buryo butangaje ikavuga ngo kora ndebe rutavuga numve bivuze ngo kuvuga no gukora biratandukanye hari uvuga yicaye hari none se aka kanya reka tuvuga imbwa imbwa ntizivuga ziravuga zirakora se injango se ntizivuga zirakora se none se umuntu n'imbwa ugiye hari please aha vugunakore ya nico gituma yaguhaye amaboko abiri ubutaza zitwigisha abantu kuvuga banakore yes okay hanyuma rero ikibazo cyanyuma witwara gute idini ndabizusengera muri Zion Temple na social media idini ryanje ndifata nkuko mfata papa na mama ubwo iyo mvuze papa na mama nibiransira na ndereya ara bajya abantuka ngo nanabavuze mu mazina sababyeyi banje ariko se ngiye birangura ko bavuga mu mazina uzatukirwa ko bavuze papa we mwizina utukirwa ko atanze ubuhamya bwawe utukirwa ko bavuze ukuri utukirwa ko wabwirije nasanze nacyo nacyo bo batazagutukira Zion Temple uyu munsi Zion Temple uyu munsi ni mother in spirit ikaba father in spirit ariko nkanagira mother and father in blood ngo papa na mama mu maraso iyo mbateranyijeho papa na mama wo mu mwuka mpinduke Eliane wuzuye mbicyaremwe gishya idini rero idini rero uyu munsi uburyo ndihuza na social media oya ntabwo idini ryacu ritenga idini ryacu rirarera ndibuka reka nongere nkoresha izina Safi Madiba igihe habaga ibibazo bya Safi na Eliane byarasakuje cyane abanyamakuru barabishyushya baravuga bagera ubwo bashyiramo na Zion narakomeretse Serena nkajya mvuga ko icyaha nagikoze nka Eliane na Safi tuvuga nambwaga se sa ko icyaha nagikoze nka Eliane nakuvuze nka Eliane kuki washyizemo social media nani washyizemo idini ryanjye atari ko mama Eliane ndarengana reka mbabwize ukuri buryo hari umuntu abantu bitiranya nongere mbisubiremo Safi abantu baramwitiranya nasanze Safi bambwiraga muri social media Safi bambwiraga mu itangazamakuru atandukanye na Safi uri hano hanze wabonye ute je nasanze Safi ari umuntu uri hambo tukivugana nusu uyu ni Safi bambwiraga cyangwa ntabwo ari we none se jewe nawe wenda nabohoka akabasha kwivuga kuri social media azabivuga muzi ko namaze nk'iminsi itatu ntarembera kuba turimo tuvugana ari Safi arakasha barantuburira si ibyo abanyamakuru mo bambwira nibyo Safi ari bambwira ko numva ari ibintu bibiri bitandukanye wumvagarisha itanu yesu we numvagarisha ari umuntu wamaze abagore b'abandi wagize gute uza ikintu cyambaba umwana wa pasiteri noneho umwana wa pasiteri umwana w'umudiyakonikazi
noneho utinye imana kurusha uko atinye social media icyakora hari ikintu namwigiyeho yarambwiye ati mama ni karame ati ubu social media ntago urayimenya ati giye barana arabamenyereye byatumye mpita numva hari ikindi kintu niyunguyeho muri iki rero bimaze gukara njye natangiye kuburana ariko ko Eliane nakoze icyaha ku giti cyanjye nigeze mbivuga mpagaze ku gatuti ka Zion nigeze mbivuga mpagaze kuri microphone ya Zion nigeze nshyiramo izina Zion niki gituma itoro ryanjye muryatatse gutya niki gituma umushumba wanjye mumwatatse niki gituma abavandimwe banjye mubatatse ndaburana umva habuze gatunya ngo njye no mu rukiko ahantu hatumye nongera gukunda itorero ryanjye n'ababyeyi banjye mu mwuka baragufashishije bamwe bahise batangira bakajya fashya kigano bakacyohereza kwa potre abandi kubashumba umva kere ku mushumba batangiye bagira ngo gitwaza gutenge mbese bakije umuriro barenyegeza uziko bagiye no gutema ibiti byo mu ishyamba ryo muri Kongo kuko nibyo bikomera barenyegeza bacana itanura riteye ubwoba gitwaza yitwaya umushumba wange arakimara kubibona ikintu cy'ambere yakoze ikintu cyitwa counseling ikintu cy'ambere counseling Eliane we ari muri America ntahari ahita natuma abashumba banje mushaka uriya mwana mumwicaze mumubwira abanatuje abavuye muri social media yego abagiye inyuma ya kamera umutima wubanze utuze kuko agahinda afite none haraza kuvuga nibitari biriye sinye kukubesha nari ngeze aho numva none ngiye guhanga no kuko mvuga nyera abashumba banje bari no mubangira inama yo kuvugana na Safi koko mvuganye n'abashumba banje mvuganye na mukuru wa Safi tuza ugende uvugane no wanagwa wowe ngo tuza ugende uvugane na Safi kuko already bo nagiye kujya ku rusengero kwitaba narabanje kuvugana n'umushumba umwe ariko mukuru wa Safi yaranshatse umupapa bita Yesu we naranamwe bagiye DCC mperuka no kumuvugisha Imana imbabarire kurangara iwe yamaze kubona ikiganiro avuga ati no ati uyu mama nkurikije inyigisho ze nsanzwe nzi ntabwo ari we byagenze gute wahita mvugisha yarabanje avugisha Safi Safi aramubwira ati gye ntacyo kiganiro ndakireba atari ko avoka wanjye we yakirebye yakubwiye iki yamubwira ibyo bavuganye arangije wa mupapa rwo waranshaka aranyandikira maze kunyandikira ampa n'ukuri kose ku buzima bwa Safi ampa ukuri kose kwicyaze kuri Safi impamvu mwita mukuru wa Safi ntago ari mukuru we mu maraso ariko yamubereye mukuru we niwe wamwakiriye igihe umugore yarango yaramaze kumusohora arangije arambwira ati n'ikimenyimenyi gye naguhana nimero Safi mukivuganira yarayimpaye natanye nabaye se mundi barandavuga n'iki na Safi kuko numvaga nasaze muri jyewe numvaga navuga none se Safi niba koko namuvuze ibitari ukuri kuki atanshatse gye nahise nibuka igihe uwitwa Frank John wo muri Amerika ageze kunyataka akamvuga ibintu bitari byo akananuka kananyandagaza akanteza abadiaspora bose jewe sinihutiye guhangana nawe mu itangazamakuru ahubwo nihutiye kumushakisha ndamubona kuri Instagram ndamwandikira mwandikira aramubwira ngo arashaka ko dukorana live si we wari uyinsabye dukoranye live yarantutse ari je wamwihamagari numvaga ko ubundi umuntu akwatatse cyangwa umuntu akuvuzeho kandi wende ubona ibyo kuvuzeho bishobora gusenya cyangwa se bishobora kugusenya cyangwa nawe bikamusenya uramushaka mu ryo Imana mbizi uramushaka mukaganira niba ari nibibazo mufitanye mukabikemura rero nange numvaga ko wenda iyaba hari cyane koze ariko Safi ari kubigenza ko Safi yarambwiye ati mama nge nagaruko nteye sare ko ngushaka kundi ngushaka hiki okay Imana umugishereka tubije rero iki kintu itorero ryanje naryo ikintu ryakoze ryo ryahise rimpamagara yego mbanza abantu maho papa wanje muri famiye ko twe tugira imiryango papa wanje mu muryango aranshaka turahura nge nawe n'umugabo wanje turaganira ambaza se kuki wavuze Safi ndambwana kuri sinigeze mvuga Safi namwigishije ariko sinamuvuze arambwira ati rero buri wari kubyitwaramo gutya ntago wari kumwigishaho muri buri buryo wari kubitwara gutya na gutya na gutya ntakomereke nawe ntukomereke nitoro ntiribikomerekeremo bukeye nanone pasteur wacu ushinzwe inyigisho zibanze na waranshaka arambwira ati rero mwana wanjye iki ni gihe cyawe cyo gusubira ku gice ariyo rya jambo navuze ejo bundi kuri papa Charlene na mama Charlene iki ni gitoro ryari kuri kubasubiza hehe ku gice rikabanza rikabigisha
bagasubira mu murongo muzima nandi mushumba arambye ati iki ni gihe cyawe cyo gusubira kugice kuko wikomerekeje ukomeretsa Safi kandi ntumuzi ukomeretsa umuryango wa Safi ukomeretsa abafana ba Safi ukomeretsa nitorero none banza wicara utuzi ubanza unasenga usubire mu bihe byiza byo gusa anangira inama yo gukora umwiherero nyuma ye ntugira ngo byarekereye aho icyo bita ubundi umuryango ni iki ubundi idini ni umuryango yego ubwo urumva batumye father wo mu muryango batoma pasteri ushinzwe inyigisho zibanze bivuze ngo nshubije ku gice ni nkaho nakabatijwe nyuma yaho haje pasteri ushinzwe ivuga butumwa mu rusengero ndetse na pasteri ushinzwe programme bose bagusanga bose bansanga bakamara ndevu zitandukanye kandi navaga kuri umwe agahita atanga raporo ku wundi ejo nageraga ngasanga akambwira ati ibyo waganiye na pastor runaka twarabyumvise ariko nanjye ndashaka gushyira agakeregeshwa kanje sha baranyubatse kugera ubwo noneho bigera ku rwego rwa apostolic apostle inama yanyuma izivuye kuri apostle namaze ngira ngo nk'amezi abiri ntajya cyangwa ukwezi n'igice ntajya kuri kamera na ineza BTV nahise nyihagarika kugira ngo mbanze numvire umwuka numvire nababyeyi bajya mu mwuka barakoze cyane ya turabashimiye mama Eliane turakomeza tugirane ibindi biganiro byinshi ariko iki kiganiro mbashije kukumenya neza groupe yawe groupe sangene ni a positive na nagize ngo ni o positive kuko nanye ndi o positive ngende a positive muje na mama dukeya ntabwo duhuye rwose ntiduhuje kuko n'ibindi Tanto che non è vero, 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 nibaza ko namutesa atanyanga kuko impamvu aka kantu twakagariye Serene abantu benshi bakunze kugira ngo mpanganye na Mutesi ngo mpanganye na mama Charlene mukuri muri bose nta numuza aho ndatuye urabataka ntabwo mbataka ntabwo banyataka ahubwo tugira ibyago byuko duhurira mu murimo umwe kandi urimo amacenga menshi muba muhugurana tubaduhugurana ubu wende ejo na Mutesi nawe hari ibindi azahuguraho nimwumva yavuze ku izina Eliane ntimuzavuze induru ntanga urugero ubushize yigeza avuga ku kintu kivuga ngo je sinemeranya na Eliane uvuga ko divorce ari icya ari icya ati je ntago umugabo yanyica icyo giye abantu banyoherereje message bambwira ikintu Mutesi yampinze yamvuze please mwiduhanganisha sesa nta wapinze undi twa turi mu murimo w'Imana kandi buri wese mwuka wera mugenderera ukwe iyerekwa nahagurukiyemo siryo yahagurukiyemo ubutumwa wenda mpabwa nubwo ahabwa wowe bufata ugere gutyo ubyungurure ya murakoze cyane rero ciao ciao bye bye